Iya, mwihangane, reka dukomeze. Mwinseka, mwinseka, mwihangane. Hari ukuntu gacikamo. Shitani murayizi, buriya shitani murabizi, ariko ni hahandi ibyo azakora byose siko tutazamugarukira. Byararangiye, twafashe umwanzuro. Bariya bari kungana nka bimwe yakoze Yobu kugira ngo nyine nampemukira, ngo ubwo nyine ngo ntenguhe Imana. Baramubeshye, barakwereka ngwino tujye bana kunyonga ifarashi, farashi इस पे तो धुन चढ़ी kuri gare ya ngwino की। Kobwa aravuga ati umusore yanyigishije kubaho. Iyi filime reka ubundi nshatse nakwicecekera, amagambo arimo ni make. Icya mbere, umuntu uyikina afite ubumuga, ntavuga, mujye mubyibonera akotsi. Umusore nubwo amaze kumenya ko uno mukobwa bitavamo, इस पे yacitse intege. Hakurya ni mwakira gutya agaparamira gari ya moshi y'abandi, yamara kuyiparamira kandi n'ibintu by'abandi bari batwaye akagenda anagira abantu. Ibaze nawe. हाथों में है पड़ा। Ibaze nyir'umutungo amenye ko urimo uragenda unagira abantu. Yararebye abana barishimye. ये बात है। Buriya uzi ko njya nkoresha ikirori, गलती का azana ka kamashini k'injugu, ngahamagara abana bo muri karitsiye उफ दिल का क्या करूं bakishima मैं ku njugu zangahe. क्या करूं मैं, क्या करूं मैं, क्या करूं मैं, क्या Ariko buriya abana iyo mbari iruhande ndatuza. Umukobwa agize gutya aciyeho, मैं क्या करूं मैं, undi nawe arakurikira. क्या करूं मैं, क्या Uriya abantu bakuriye muri kumwe bagutera n'imibare bakureba savimbi, buriya ntabwo दिल पे मेरा moto zicaho. Twebwe yaravuze ati रत कभी ati ikintu cya mbere, risk nabonye mu buzima ni ukudafata risk, niyo risk ya mbere, mubyumve neza. इस दिल का मैं अब क्या करूं। Yajya kongera akagira gutya impeta, impeta ubundi, impeta yatumye abantu ayivanamo arajugunya. Impeta ubundi imaze iki? Iyi mpeta arangije, reka nkwereke iya nyayo, nkwambike iya nyayo. Abantu baba bazi gutereta. इस दिल Iyi ngiyi niyo ikubereye bana, iriya yari faux. क्या करूं मैं, क्या करूं मैं, क्या करूं Kode ntabwo yayitaye. मैं, क्या करूं। Impeta y'abandi ntabwo yayijugunye, nagira ngo uno mukobwa afite fiancé, fiancé. क्या करूं मैं, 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 क्या Mukobwa afite fiancé, ah ah. Kandi njye ndabona fiancé hari igihe kizagera ugasanga bamunyuze e. Babyeyi babyaye bakobwa bakowe. Nongere volume aya. Yahise ahwera. Kwereka muri amasaha nijoro baratashye. Umusore, hey! Kumbe mama kuriya musore muntu musore umukobwa nagira ngo arebye umusore ntawe kera, kumbe ku ifarashi do yitendetse ari kumwe acaho. Twabwo uko yagatashye, ariko mama agomba kuba yabibonye. Uyu mukobwa ntabwo agiye kwica ubukwe mwuka kabyara. Mbwira yitwa ndi inde se? Inde izina umbaza ni iryande, ni iryande koko? Yitwa Bafi, Bafi. तुझे पता है ना, मैं जब तेरी उम्र की थी, यहाँ दार्जिलिंग Nanjye kera nyine mu myaka nk'iyawe nagiye kwiga muri Darjeeling, ndabizi. लेकिन तुझे एक बात नहीं Oya, burya rero hari icyo utamenye. Maze kujya muri Darjeeling hari icyabaye ngana nkawe wa mukobwa we yamuzanye aho ngaho. Abagabo barimo barabaza, babaje bakora wa mwuga wa Yesu na se. Urabona uriya mugabo uri hariya, uriya wambaye umupira w'ubururu urimo urabona hakurya iriya? मेरी सहेली का भाई बहुत handsome था। Ni yari inshuti ya musaza wanjye, yari mwiza icyo gihe, n'umubona ashaje. Icyo gihe nari naramusariye, narabwanutse, nifuzaga kuzaturukana nawe tukigendera. None se byagenze gute mama? मैं station पे खड़ी थी। Icyo gihe ndabyibuka nari kuri sitasiyo ya gari ya moshi, mfite n'itike mu ntoki zanjye. गई, मैं नहीं गई इसके साथ। Ariko ntabwo nigeze njyana nawe। जब से तेरे पापा का ट्रांसफर हुआ यहाँ। Nibwo n'ubundi papa bahise bamwohereza inahangaha मैं चलिए kuza gukorera ahangaha nyuma. Ariko ubwo buri gihe n'ubundi ubwo twageze n'ahangaha, ngira gutya nkaza nkibeta, nkaza nkamureba. डर जाती हो कि Gusa mba mfite ubwoba bwo gutekereza होती ukuntu byari kugenda iyo ntorokana nawe. Ese ubuzima bwanjye bwari kuba bimeze gute ubu ngubu mfite umugabo ubaza imbaho? Ese nari kuba narashoboye kugukorera iki nk'umwana wanjye basi? मैं वहां से मुड़ गई थी। Ibyo rero nibyo bintu nateye umugongo ndagenda. None dore ubayeho neza, nabonye umugabo ufite agafaranga, uriya mubaje naramutaye, ariko मैं रंजीत से प्यार Ranjit Ranjiti ntabwo mukunda. Uriya Ranjiti muraberanye. क्या बात से Ushobora kugenda. Ese ibi byose ni ukubera amafaranga? Oya, ntabwo ari amafaranga. सो की नहीं है। Ntabwo bijyanye n'amafaranga. Ibyo mvuga ngo muraberanye, ngo ni ukubera ko ari umukire. जो तू सुनना चाहेगी वो बोल नहीं पाएगी। Ntabwo ashobora kuvuga amagambo udashaka kumva, arakubaha. वो सुन नहीं पाएगी। Nta nubwo ashobora kumva amagambo wifuza kuvuga ngo akurebe, agutekerereze, wumve umugabo. प्यार की जुबां होती है। वो Ariko rimwe na rimwe guceceka तेरे प्यार को ही खामोश कर देगी। ni ururimi rw'urukundo ya. उससे इशारों में बात कर भी लेगी। Uzajya ukoresha intoki kugira ngo uvugane nawe no gukoresha amarenga. करेगी। Isi nayo izajya ibatunga intoki, bavuga bati: "Dore umukobwa mwiza disi washatse umusore utavuga." Mbega uze ngo umugisha ngo utondagira. ती हो। Ese ukunda papa? किसने कहा प्यार सिर्फ एक ही बार होता है? Ndetse ninde wavuze ko umuntu akunda rimwe mu buzima? Nyine uriya mugabo naramukunze, ariko na papa ubu ngubu nsigaye mukunda. और ये Uriya mugabo ubu ngubu tunahuye ntiyamenye. Barakwereka umugabo hakurya iriya. Uzi ko nanjye ngo hari abakobwa bajya baza kuntegera imbere ya sitidiyo gusa vimbisha byensire, ni ukubabeshya murabyumva. Mwereka mujye munabimenya, rimwe na rimwe hari igihe aba ari burage. Kugera ngaha kuri papa, papa atega ingofero, ushyizemo agafaranga, sawa, urakoze cyane wamuginga. Imodoka ya bosi, papa nagira ngo bikari umushoferi wamuginga. Ikindi gihe nugaruka kunsaba amafaranga nzakwereka isomo. Yaje aha anaga agakweto ko yakanaze agakweto, hari uhari, hari uhari. Kiremirire niko bamwise. Atangira kwibuka kuva kera akiri umwana n'umusore yazaga kumureba n'aga gakweto. Bari baziranye kuva kera, bari baturanye kuva kera. Yazaga akanagura urukweto aha ngaha, dore n'ubu niko akibigenza, ubu ngubu bamaze gukura. आदरणीय श्रुतिका पिताजी, जिन्दगी एक सफर है। Ati mu cyubahiro rwose yise wa Shuruta ukwiye, होगा किसने जाना। Ntawe umenya icyo iminsi duhishiye. आप अपनी बेटी को Ndabizi ukunda umukobwa wawe cyane. Ubusore icyo gihe isi yandika akaba ariwe urabizi, ntabwo avuga, उसे ariko nanjye umukobwa wawe ndamukunda cyane. Yese yandikira se w'umukobwa, kandi umukobwa nagira ngo yibuke. प्यार करते हैं तो एक परिवार क्यों नहीं बन जाता? Nta rwose rero nta kibazo, kuva dukunda umukobwa kuki tutaba umuryango? Yaje kureba iwabo w'umukobwa afite akabaruwa nyine gasaba ise w'umukobwa ko yabemerera bakabana. फिर हमारा Rwose mera umukobwa wanjye wawe dukora ubukwe. का आंगन होगा। Ndakeka bizaba ari urukundo rumwe rwo mu migani rumwe bavuze, tugende dutunge dutunganirwe twishime. Mbabarira ubyemere. Barfi. Bisabye mbikuye ku mutima rwose ngewe Bafi ya. Sasa umukobwa nagira ngo bike afite umugabo, yaje guporopoza, bagiye kuruha se w'umukobwa, nyina aritambika. Nyina we nagira ngo bike n'ubundi azi uyu musore ni ibikira. देख। Kadebe yaje ahangaha bavuga ati: "Umukobwa wanyu mumume, ngenda mukunda." Bambonye se yaje yanegereje, yakubisemo agakota, avuye kwaka amafaranga se. Akiri aho ngaho umusore arebye umukobwa, nagira ngo bukaba yaramubwiye ko yamaze gufatwa, bamwambitse n'impeta, ariko ntabwo ubukwe buraba. Yabonye undi mugabo yaraje aha ngaha gusaba udufaranga, ntiyumva ntavuga, mbese yaraje ngo kugira ngo tumurwaneho turebe ko twamuha agafaranga, nyina niko yavuze. Umusore n'ubundi koko ntabwo ibyo yabyumva. Umusore gusa yarahindukiye ku rundi ruhande, arebye koko abona umukobwa chéri we aranahari, fiancé we. Ntabwo ari chéri gusa, ni fiancé. Umuntu nyine uba warafashe umwanzuro byararangiye, wakora iki? Ari wowe wakora iki? Urabizi baye ntabwo nari nabitekereje ibintu nanditse, ariko ubu ngubu noneho amaze kwakira udufaranga, akira ise bamubwiye ko yaraje gusaba udufaranga, kumbira abaruwa ndagira ngo wibuke yasabaga umugeni. Kubera ko nyine dushoboye kwivugira, yaraje gusaba umugeni, arangije ko niwe wakwambitse impeta. Ah, muri aho Bafi, banyita Bafi. We nawe kabisa muraberanye, mbivuze mbikuye ku mutima, urumva ni sawa cyane. Bafi yahise acaho, yagiye no gusohoka. Ubundi umunsi iyo waje ari inyatsi, ubwo nyine umenye ko kugeza nijoro ahubwo yarababaye. Umusore ntabwo bishobora gucamo umusore. Umusore nawe nuko yagiye, ageze hanze umutaka nawe wanga gufunguka, umukobwa aratwikira. Kubera iyo umunsi ubundi ari inyatsi n'umutaka waramutengushye mu gihe cy'imvura, n'imbwa ngo zijya mu murima ikona. Imbwa urabizi ukuntu ikunda amagufwa n'inyama, ariko n'ibishyimbo irahekenye icyo gihe. Wowe urabizi, ntacyo, reka agende fata akagare ke yigendere, anyonze n'umunyururu uvamo. Inyatsi yaje uwo munsi ntabwo ushobora kuyibagirwa. No ntacyo, reka nze ngende n'amaguru. Sore yarababaye, uru rugare n'ubundi ruherutse kungusha, ntacyo rumaze, reka nigendere n'amaguru. Genda n'amaguru nta kibazo. Urukweto rwacitse, imifuka yatobotse. Kurenje kureba ababyeyi bawe, biriya ni ibiki? Ibyo bavugaga ntabwo nabyumvaga. Uriya musore ni mwiza n'ubundi nabibonye, simvuga sinumva, n'ubundi ntabwo byari bikwiye. Ntangije kuri abantu bagize ngo ngejeje gusabiriza, dore udufaranga so yampaye, aratumusubiza. Njye ntabwo naje gusabiriza, yaraje gusaba umugeni gusa. Arabizi ko uno mukobwa yafashwe, ariko iby'urukundo nyine namwe murabizi, bigera aho ngaho bikanga. Wewe ceceka ikibazo cyawe. Mbona arengereye ngo usabye imbabazi, buriya nanjye mba mbibona. Erega hari ibintu uba ubona. Nsabye imbabazi, mwihangane. Ako jya useka, sibyo? Wirira, ibyabaye byarangiye, umusore agomba kwiyakira. Wirira, seka. Umusore nta kindi yakoze, yeguye akagare ke n'umunyururu wavuyemo. Umukobwa yarababaye, umukobwa yikundira n'umusore, ariko nyina yamubwiye ati: "Urukundo ntabwo umuntu akunda rimwe. Umugabo we nubwo waba utamukunda, uzagera umukunde, muraberanye, we aragukunda, akwitaho, rero nawe uzagera aho umukunde." Uzagera umukunde. Barakwereka Bafi yaratashye, ko yagatashye ise tahanye agahinda. Urabizi ngo buriya ngo agahinda k'inkoko ukamenywa n'inkike yatoyemo. Ko bakaryamye, barakwereka papa yegereye mu zabukuru, ibyo byarabaye birarangira. Barakwereka mu muryango hakurya inaha umukobwa barishima, ubukwe buregereje, ariko umukobwa ntabwo anezerewe. Umusore ntabwo byagenze neza, umusore kuba bitaragenze neza. Barakwereka kigenzi cye cyaje ahangaha, ni mushuti we twatangiranye, araduha ubuhamya. Ndababonye bari kunywa, uzi ko bagiye kugenda hakurya, tabara tabara. Inshuti yaje kumureba, arangije umusore arakurikira. Umusore yarakurikiye, aravuga ati: "Ndababonye bagiye kugenda, bagiye kuva ngaha bagende." Yaraje kuri gari ya moshi, bya bigari ya moshi bya kera byagendaga gahoro, waranyongaga ukayikurikira. Umukobwa yaragiye, umukobwa ari kumwe na nyina, igihe kirageze kugira ngo bigendere. Umusore nta mutima mubi, gusa umukobwa arabizi ko ababaye. Akiri aho ngaho yageze gutya ipoto, arongera arasigara, ipine hakurya, igare rirashwanyagurika. Nuko umukobwa yagiye karitsiye neza do, hari ahantu ni mu Gasyata. Mafi Radio hakurya iriya mafi, ubundi ni radio, ariko umusore kubera ko atarazi kuvuga mafi akavuga bafi. Hari ukuntu umuntu buriya niyo yaba atumva agerageza kureba iminwa akamenya ibyo muvuga. Barakwereka ibyo byarabaye, umukobwa amaze kugenda, dore ngo arashira imyaka 6. Imyaka 6 yaratambutse, imyaka 6 yagatambutse. Dore umukobwa ubu ngubu nibwo yagarutse, yaramaze no gushaka, aje gufunguza umusore. Ibuka umusore twatangiranye ari ahantu kuri sitasiyo ya polisi, dore nguyu. Bavuga ngo yarashimuse, ngo yagize ate, baramuzanye. Hey! Wagarutse, yagarutse. Afanda mumutware gahoro, mumutware gahoro. Turavuze ngo yibye banke, ngo yarashimuse. Mbwira mapingu abamukureho. Reka mbwira kiri muri ino. झिलमिल कहाँ है? Arimo arabaza kiri muri ino ari hehe? Egera hino. Ah, hino cyane. Wa muginga we! Kandi bari banamushinja ko yashimuse umukobwa bita Jiri muri iri. Byagenze gute? Arangije agakawa ka fanda yita kipasa. Abantu nyagazi murereka babwire muzabikore mu Buhinde, mu Rwanda unyweye icyayi cya fanda. Ahangaha hari ibaruwa isaba amafaranga 7000, muze kuyashyira kuri post office saa 5 z'ijoro. So wayanditse hano. Ku rundi ruhande hari indi baruwa. Ninde wanditse ibi ngibi ngo muzane 100,000? Ababwira nanone ahantu ku kiraro runaka bari buze kubizana saa 5 z'ijoro. Iriya ni ibikira, ndarengana da, ntabwo ari wowe. Muhapa aravuze ngo ntabwo ari we. Sasa umukobwa yarashimuswe, ariko uwa mbere yatse 7000, undi yaka 100,000 by'amarupiya. Ese ubona ndi igicucu? Ubona ko ntumva ibyo urimo? Itegereza iminwa, kumbe iminwa iriho n'ubwanwa. Mbona uri igicucu. Ongera wegere hino, fata ugutwi, ongera wegere hino, ubona ndi igicucu. Arikiriza ngo yiyi urushyi. Ginga इसको बोलो एकदम beginning से बोले। Nubwira atangire uko ibintu byatangiye. Tangirira ngo ku itangiriro, babwire uko ibintu byagenze ku itangiriro. मेरे पैदा होने के बाद मेरी माँ Ubundi mama yapfuye amaze kumbyara. गाड़ी चलाता। Papa ni umushoferi. Nta muginga aratangira ku itangiriro avuka. Ku itangiriro, itangiriro ry'ibi bintu byo gushimuta niryo mvugaho kapfa we, ntabwo ari itangiriro ryawe. Atangiye kuvuga itangiriro rye, navutse ubundi. Atangira kubabwira hano bakandika umusemuzi. Inshuti ye ndagira ngo wibuke yo iba yumva ibintu byose ashaka kuvuga. Buriya iyo ubanye n'umuntu ubana n'ubumuga uhita ubimenya vuba. Ubwo kandi mugiye kuvuga ngo nabimenye nte? Tujya tuganira, abantu bafite ubumuga bwo kutavuga no kutumva muracata cyane rwose, na detaye zose arazikubwira ukazumva. Barakwereka papa gereka kunywa amayoga, wari uranywa amayoga ushaje urwaye, ahubwo ngo muti. Papa yaje kurwara, asigaye anywa imiti n'ubundi yigereye mu zabukuru. Nta mayoga papa, nta mayoga, nta mayoga. Yadukomeza papa yigereye mu zabukuru, ariko umwana asigaye amwitaho akamubuza kunywa amayoga, kandi ubwo yamara kumubuza akajya kwibeta. सूती का जाने के बाद बर्फी एकदम चेंज हो गया था। Ati kuva Shuruta akimara kugenda Bafi yahise ahinduka. Papa we yabuze akazi, ibintu byose byahise bihinduka bibi. हुआ झिलमिल का नाना जी का। None ibyo nabyo nanone byabaye sekuru wa Jirimurira amaze gupfa. नाना जी सब पैसा Jirimurira ubutunzi bwe bwose yabusigiye muri trust fund, cyangwa se ni ikigega nyine yari yarashinze. झिलमिल का बाप को Sekuru amaze gupfa ise wa Jirimurira yasigaye nawe ahembwa agashahara ko ku kwezi nk'abandi bakozi, nta mafaranga yasigaranye. Yatangiye gushwana n'umugore wese wa Jirimuriri, झिलमिल का बाप atangira kwirukana abakozi bamwe na bamwe n'abahereye kera bakoranye. इसे निकाल दिया। Muri abo bakozi birukanye, ise wa Bafi nawe yari ari muri abo bakozi birukanye. Wumve ngo n'umukecuru waregeraga Jirimuriri baramwirukanye, ari we mukobwa, ari we wamukundaga. Nta nubwo yigeze atekereza ukuntu Jirimuriri azabaho uriya mukecuru bamwirukanye, baramwirukanye. Ubuzima burakakara. Ise wajyaga umuha udufaranga, Nawe aratubura. Twereka papa afitemo n'uburwayi, umwana we niyumva ntabwo yamuhamagara, acana agatoroshi ngo arebe ko umwana yabona urumuri. Kumva umwana ari mu mayoga, bwa buyoga nyine bwa make. Erega nabwo buraryoha, umuntu anyuzamo akanywa. Pourquoi pas? Papa aragerageza guhamagara umwana, papa ararwaye, papa ararwaye, umwana ntiyumva, afite ubumuga. Dore ngo ariryamira. Papa ameze nabi, papa ameze nabi, papa ameze nabi, ubuzima burimo buranga. Umusore yararyamye ko yakaryamye. Ko yakaryamye, hashize akanya yagize gutya arebye hasi, papa we dore ngo arirukankana kwa muganga. Ambulance nazo, imodoka nayo, ni ugukubita ku mugongo amugeza kwa muganga. Muganga agera gukubita ibyumvirizo, papa aracyari muzima, aracyahumeka, ntabwo birarangira, gusa ameze nabi, ubuzima buri habi. Kidney fail. Impyiko ze zananiwe. करना पड़ेगा। Akeneye kubagwa. Shaka 7000 by'amarupiya, ntabwo ari amafaranga make mu Banyarwanda. Wenda ushobora kuvuga ngo amafaranga 7000 arimo konyagi nini. Iminsi 2 ube wabonye 7000 by'amarupiya. Yaje ahangaha atangira gudeba uduceri yagiye atsimbatsimba hakurya no hakuno. Uzi ko ari nk'igihe umuntu, uzi ko ari igihe mba nakennye nkibuka ahantu nigeze guta akanote ka senkisa hirya y'igitanda. Hey! Musore yaje gutakambira ngaho se yahoze akora, akira udufaranga, arongera mbamutu, nta yandi, nta yandi. 7000 by'amarupiya ni menshi, ntabwo ari nk'ibirindwi by'amanyarwanda. Aha amafaranga nayo agize gutya arebye hejuru abona kiri muri papa we ararwaye. Yaraje ahangaha kugira ngo arebe ko bamuha udufaranga, baratumwima. Nimba koko yaraje gushimuta umukobwa sinzi. Yageze ahangaha hari imiti bagiye baragura, shyira ku gatambaro, imiti buriya irakora. Oya oya, imiti reka tubanze turebe niba uno muti uri buze gukora. Apimira kuri mugenzi we. But no sooner did she Uzi ko imiti ikora. Umukobwa dore ahangaha bamusomera udukuru kugira ngo asinzire neza. Papa we yarakennye, yirukana abakozi bose, ariko papa aramukunda. Uzi ko abana abandi baba bafite ubuse nkanjye ko ntayiruka mu rugo bancira imigani ngo nsinzire. Bandeze nabi, baranyangaga, buriya nta kindi bisobanuye. Barakwereka tugaruka ngaha. Chatterjee. Afande Chatterjee, bimeze bite? Yashimuswe umukobwa wawe. Are you sure? Urabizi neza cyangwa ni bya bindi? Hari igihe umwana agenda akagutoroka nijoro akajya mu mayoga, wakanguka wamubona. Umwana wanjye bamwibye, kumbe yijyanye. Ibyo byarabaye birarangira. Barakwereka umusore yaraje, umusore yari arimo araza yitsimba yitsimba. आखिरी बार आप दोनों में से कौन मिला था उसे? Nese umuntu uheruka kumubona ninde? Sasa yahise aza no mu rugo neza cyane. सोई थी तो आपको क्यों लग रहा है कि वो Ese nimba yari asinziriye ni gute bamushimuse arebye? Received a call. Umusore ndagira ngo bike ntabwo yumva, ntabwo azi ko hari abantu barimo kuza, acaho rwose. Dore umukobwa yararaga ahangaha. मतलब कुछ वो यहाँ पर lady. Ese hari umuntu mukeka, abanzi banyu? दुश्मनों की Urabizi mfite amadeni. Sorry. Ariko nta mwanzi none dufite wadushimutira umuntu, kuba umusore urari washimuse. Stop drinking. I was not. Ndekera aho ngaho amayoga, ntabwo nari nanyweye. Yirebesha imirari. जाओ जरा दूसरा साल। Mujye guhamagara abandi bakozi bakora aha ngaha bose, n'uyu nguyu mumujyane. Kandi ntibamumenye. Iyi kwitsamura, akira akira ihanagura. Kumbe nagira ngo bake kariya kantu kariho ya miti isinziriza. Eh? Hano kugira gutya uyu mupfundikizo yiwumurijeho, yongeye yahindukiye ku rundi ruhande arebye umupolisi bazanye. Barakwereka ni mu gihu cyinshi. Umusore yahise acaho. Umusore agomba kuba ariwe washimuse umukobwa w'abandi. Umukobwa wa Chatterjee yashimuswe ubu ngubu tuvugana mu binyamakuru. Uyu nguyu ari kwa muganga, papa ameze nabi, bamuciye 7000 by'amarupiya. Kandi ndagira ngo wibuke imbundakira umusore. Hari ibaruwa ya mbere ivuga ngo twashimuse umukobwa, dukeneye 7000. Hari n'indi ivuga 100,000. Kandi koko umusore bihuye n'amafaranga yagombaga gukenerwa kugira ngo se yaje aha ngaha muri banki. Bareba barakwereka kashi ya yaza aha ngaha kugira gutya muri banki. Agiye gukuramo imbunda, ifata mu mufuka, ifata mu mufuka. Ndagira ngo bikane imbunda ya feke. Aba ngaba baje muri banki kugira ngo babikuze udufaranga. Afande arareba uyu muginga n'indi. Afande yaritegereje arishima. Bamaze gusohoka bazanye amafaranga, ruwaje imbunda yivane. Wibuke ntago ashobora kuvuga, ntago banamureba. We akora ku muntu wa mbere, ndabarasa mwese. Ruwahise akandaraga kunavuza aramu intabaza, avuze intabaza. Uyu nguyu nta nubwo ari kumva ko bavugije aramu, kubera ko nagira ngo wibuke ntago yumva, ntabwo avuga. Bihorere bihorere, erega buriya abantu bose kuvuga byashoboka, ariko nanone iyo utumva ntabwo wavuga ibintu utumvise, wamenya uvuga iki. Niyo mpamvu rero abantu benshi mubona batavuga bafite ikibazo cyo kutumva. Fande yarinjiye ngo aracyayora amafaranga, akira n'akabunda baragafasha. Mumbabarire, mumbabarire, imbunda y'imwaka uri muriba amafaranga yose arasigara. Umusore acaho ageze ahegeka kumva urugi ni ka kugi gato, ntabwo gakwira mu muryango, ntabwo gakwira mu muryango. Ndagufata. Ku ruhande amufatirana mu muryango, yegekaho, yegeka, asigamo baniyemo bafi wowe apfaye nakumenye ni wowe wacaho kurasa. Kumbe n'imbunda ntabwo ari za mbunda zirasa. Umusore dore ngo aracaho, umusore batangira kumuhiga. Umusore koko niwe wari washimuse umukobwa. Uraza kumenya umusore kugira gutya anyura mu cyayi, arongera yinguka imbere ya fani. Kandi se ugiye Mr Duta, twakererewe. Muginga niba yagerageje kwiba banke, mureke tujye kureba umukobwa wanjye. Hari umuntu wabwiye ati nkeneye amafaranga saa 5. Umwe yaravuze ngo saa 5 akeneye 7000, undi avuga 100. Ese ninde? Byagenze gute? Wenda mu batsi 7000 umusore ashobora kuba arimo, kubera ko n'ubundi se iyo bagombaga kumuvuza. Umusore kugira gutya arebye mu modoka harimo umukobwa. Umukobwa ari mu modoka bashimuse. Kumba fande yariye kavari mu cyayi. Mu cyayi harimo inkirya icyayira nakwinywa icyayi sinzi ubwo cyayi. Hey! Hey! Arwajanga imodoka nagira ngo bikarere irimo umukobwa ruwa yakije. Imodoka irimo umukobwa. Bivuze ngo bari bazanye umukobwa kugira ngo bahabwe amafaranga. Harimo akagambane kubera ko ntabwo ari umusore wari uyizanye. Ntabwo ari umusore wari uzanye imodoka. Umukobwa uko yagakangutse, yakangutse abona hari ubuntu bwaka nijoro mujya mubona, nuko kubera amatara menshi abi Kigali buba bwarahunze, nta n'ibyatsi n'ibihuru bikihaba. Hari udusimba twaka twita fireflies, nk'udusazi nyine ubwo ni muri urwo rwego fireflies. Mu Rwanda njya n'ubavuga ngo ni utunyenyeri. Umusore amaze gutwara umukobwa atangira kujya amujijisha. Iryo joro umusore yahise atwara umukobwa, ariko imodoka atwaye yari irimo umukobwa, ntabwo ari we wari umufite. Bivuze ngo hari undi muntu wagombaga kuba yaramushimuse. Bivuze ngo uno musore ntabwo ari we washimuse umukobwa, ahubwo hari abandi bantu bari barashimuse umukobwa. Ahubwo umusore atwaye imodoka arimo aratoroka avuye kwiyibira banke, atwara imodoka irimo umukobwa. Kubera ko yaje ari hejuru y'imodoka yitsimbye, agiye kubonabona harimo umukobwa, ahita ayitwara. Mwabibonye? Bivuze ngo hari undi muntu wari warashimuse umukobwa tutaramenya. Kandi uno musore n'uyu mukobwa baraziranye kuva ari abana. Umukobwa afite autisme, ntabwo nyine ameze nk'abandi bantu. Nimushaka niwe yifate nk'uburwayi, kubera ko rimwe na rimwe hari igihe umwana wanyu avuka mukabona atameze nk'abandi, cyangwa se afite akabazo runaka. Ariko buriya reka mbabwize ukuri, umuntu ubona umuntu ugukunda cyangwa umuntu wawe, niyo yaba afite ubwenge buke apfa kuba akwitayeho, cyangwa niyo yaba afite ubushobozi buke ariko basi muri ubwo bushobozi buke yifuza kukurwana. Ariko uzi buriya abantu bafite ubwenge n'amafaranga batakwitayeho baragatsindwa n'Imana. Ubwo nyine abo si abawe, abawe ni aba. Sinzi ukuntu abantu baba batabyumva, bakunda kujya guhakirizwa ku bantu bafite akantu, ariko buriya bakirengagiza ahubwo ababakunda. Umuntu ugukunda apana ya myumvire nk'iya karidinali, uriya rugabo ni imbyeyi rega, muri iyi minsi ndi kurwizirika atese mwizirikaho. Gize gutya rego izuru rirahengama, arongera Umukobwa arimo aritegereza kizi kumufatisha arongera agongaho. Umukobwa nuko bamuzanye gahoro gahoro. Hari abantu bari bamushimuse, ariko umusore ahise amutwara kumugeza hano. Ibintu byose ni ibitangazo, n'umukobwa kumufatisha ntibigoye. Ikintu cya mbere azira ni umuntu umukoraho. Arebye hano hari akabeba, akantu bashyiramo ari imbeba, ikirirwa irwana nako igenda yirukanka ariko itava aho iri. Bafi emva dushaka nshaka kwihagarika. Kuko akira akira. Ageze nyimfungurira ndigera vuba, ariko oya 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 oya, ngaho ngaho ngaho, wikinga umuryango, wikinga umuryango. Nakubwiye abantu bafite buriya burwayi cyangwa se autisme nyine, rimwe na rimwe ntabwo bameze nk'abandi bantu, ariko hari n'igihe rimwe na rimwe hari ibintu abakora neza kurusha abandi bantu. Ubundi umuntu wese wavukanye ubumuga, uko yitabwaho neza niko ashobora no kugira akamaro kurusha nyine n'uko wabikekaga. Abantu benshi njye ndabazi, nzi umuntu w'impumyi utareba, ufite ubumuga bwo kutabona, ariko yigisha abantu bareba, yigisha muri segonderi, ndabazi. Nimba ubuva umwana wawe ugiye kubona ukabona ugize ibyago, avutse wenda afite akabazo aka n'aka, haranira ko byibura yahinduka. Niba umuntu avutse wenda yaramugaye amaguru, uzi ko hari abantu baba baramugaye amaboko akandikisha amaguru kandi akiga. Hey! Ariko hari abantu ugenda ugasanga umwana wanjye avutse atabona, ubwo rero umwana wanjye atabona reka mujyane Nyabugogo agererwa asabiriza mu ibaze nawe, ubu byishe, ubu mwiciye ahazaza. Ahubwo mujyane yige. Hari amashuri yigisha abana bafite ubumuga bwo kutabona, kutavuga, byose, kandi ugasanga umwana arakuze abaye umugabo nawe yirwanya. Buri mubyeyi nicyo aba yifuza. Twikomereza ntamishani, aba yifuza ko umwana we azakura akaba umugabo akirwa. Buriya nta nubwo ababyeyi bajya bifuza ko umwana ngo uriya mwana nakora azangirira akamaro. Wowe banza ukigirire, reka da. Cigarette smoking is injurious to health. Itabi bakongera bakakwibutsa ni ribi cyane, ririca, ritera kanseri, nibyo, warinywa wagira. हानिकारक है। N'inzoga buriya ngo ni mbi. रोग होता है। Ariko nyine tunywe mu rugero, tunywe mu rugero. Ariko itabi ryo ubanza bikaze, ntabanza urugero rutemewe. Ariko inzoga zo barakubwira ati tunywe mu rugero, kandi nibyo byiza, nywa mu rugero. Uzi ko basi nunywa mu rugero uzanywa imyaka myinshi. Ariko uzi ko iyo ufatiye ukanywa uri wongera ugasanga mu myaka 3 muganga arakubwira ati nutareka inzoga uzapfa. Ibaze nawe. Nkanjye rero ukuntu mba nikundira inzoga, nywa gake gake kugira ngo nzakanywe igihe kirekire, singiye gupfa hakiri kare da cyangwa nzivanweho. Ibaze ubuzima butagira vino, ni ikibazo. Barakwereka abangaba baraje na mugenzi we, abantu bari bashimuse umukobwa ntitubazi, ariko noneho abangaba bamaze kwiba imodoka umukobwa yari arimo baje aha ngaha. Bivuze ngo n'umusore se washimuse umukobwa yahise aza ngaha, uno mukobwa turamukuramo agafaranga. Nibwo banditse ibaruwa, baragiye bafata ibinyamakuru bakata inyuguti kugira ngo batamenya n'umukono wabo, bandika basaba amarupi 7000 yo kwivuriza umusaza na kigenzi cye. Niko wanindi wanindi, dore ibaruwa nuko bayizanye, aritsimba umusore aca arangije afata igare, ibaruwa nuko yayizanye, ibaruwa yarayizanye ayisiga hariya isaba amarupi 7000 yonyine. Ariko hari abandi bari bashimuse umukobwa mbere baka amarupi 100,000. Kumbe iki cyaje aryama kuri ise aramubuza no guhumeka. Ku rundi ruhande hano umukobwa yararyamye mu gitondo cya kare akangutse abona umuntu. Ntugire ikibazo, ntugire ikibazo. Yaje yirukane mu gitondo cya kare. Yageze mu rugo yumva urusaku, abaturanyi bahuruye. Murakora iki? Mugende, mugende, mugende. Mugende, mugende, mufite ikihe kibazo? Barumva umukobwa urimo arasakuzamo imbere. Umukobwa urimo arasakuzamo imbere. Ujya gukingura. Mufungure umuryango. Arimo aratabaza. Aratabaza ageze gutya amanuka kuri esikariye. Mukingure umuryango ngende. Kumbe bamaze kwaka 7000 ni ukugira ngo bivurize umusaza. Ariko mbere yabo hari undi wari watse 100,000 utamenye ninde. Abangaba n'umusore yabonye umukobwa asinziriye mu modoka, yiba imodoka irimo umukobwa, ariko ntabwo ari we wamushimutse, mwarabibonye. Araruma, araruma, umusore arihangana, araruma. Paka arambiwe. Akenshi abantu bafite autism ntabwo baba bakeneye umuntu ubakoraho, umuntu ubegera, na communication no kuvugana n'abandi bantu biba bigoye. मैंने 15 साल उसे संभाला। Uriya mwana namwitaho imyaka 15। नहीं संभाल पाए। Ariko mwebwe birabananiye n'iminsi 15 kumwitaho. Iyi baruwa yavuye muri iki gitondo, twayibonye. पैसा, पैसा, सिर्फ पैसा। Amafaranga, ndabizi, nicyo kintu mushyira imbere। में क्या चल रहा है? Ibiri kubanga ndabizi. Ushaka kuvuga iki? Nigute wavuga ayo magambo nk'ayo? Ni amafaranga mukunda, abona ari namwe mwamugurishije. Hano hari abapolisi, none urimo uravuga ibintu nk'ibyo ngibyo udushinja. साहब। Inspector. आप अच्छे से पूछताछ कीजिए। Ndagira ngo mukore iperereza mwitonze। Involve है। Ndakeka n'umuryango wa Jiri muri aba ngaba baranga, ababyeyi be bari mu bantu bamugurishije cyangwa bashaka amafaranga. Sasa muzehe ntabwo yaguhereza. Muzehe aravuze ati n'aba babyeyi be bakeneye amafaranga. Kwereka umusore wazi ukuntu atwara umukobwa ufite akamiriwari hariya akajya amurika, umukobwa nawe akamurika. सांवली सी रात हो, खामोशी। Kobwa akamurika n'umusore akamurika. Reka mbabwire, ubundi iyi filime simba nkwiye no kuyisobanura, amagambo arimo ni make, ni ibintu muba mugomba kwirebera nyine, mukareba mukabyumva, kuko नींद जब birisobanuye. Buriya mba nagerageje. सियां जरा Umusore azi uko atwara umukobwa। ख्वाबों की। Abantu benshi bajya bambwira: "Savimbi, iriya filime wakoze, uzi ko noneho nta n'ingumi n'imwe irimo?" Ibaze nawe iyo myumvire. Abandi nabo bati: "Savimbi, wadukora agafilime gafite story nziza." Savimbi yabaye indaya, muba mugira ngo mungire indaya. Mbese ndi hagati, nabuze aho mata mvuze nzajya nkorera bagaruke, nkorera bankorere bariya. देखो। Mugomba kungabana rero। धीरे। Mujye mwihangana, rimwe na rimwe abakunda agakuru k'urukundo nkabakorera, abakunda imirwano nzajya nyibakorera, byose। आधा Numva ni ukujarajara। है। Nta kwisipesiyariza। ये जो लम्हे लम्हों की बहती नदी में भीग लूं। Azi uburyo yafatirishamo umukobwa, umukobwa agatuza। ये जो आंखें हैं, आंखों की गुमसुम जुबां को मैं सीख लूं, हाँ, सीख लूं। अनकही सी गुफ्तगू अनसुनी। Ntabwo ari ngombwa buri munsi ngo byacitse, ngo hano harimo ingumi, ngo harimo imigeri, oya। बिन सुने अपनी बात हो गई। Pourquoi pas se ntabakorera n'agafilime keza nk'aka ngaka, mukareba urukundo? हो खामोशी का साथ हो। Hagati aho nyine abantu bahemukiye mu rukundo bareba ibintu nk'ibi ngibi bakababara, mwihangane। तेरी। Akagira gutya watermelon, imbuto bagacira ku ruhande, imbuto baracira ku ruhande, imbuto baragenda zuzura ikirahuri. Nakubwiye, buriya ntuzite ku muntu ufite ubwenge, ntuzite ku muntu ufite amafaranga, umuntu uguha agaciro. Aba bantu bari kubura muri iyi minsi, baragenda bagabanuka cyane, numubona uzamukomereho. Ubwo rero iyo nama nyibahaye nka Savimbi, ntabwo ari ukuri kuri universe. Wa muntu uvuga ati icyaba cyose, icyo nzi cy'uriya muntu ntabwo ari mu bantu bazampemukira. Abo bantu barabuze. No kuvuga ngo uriya muntu mwiza y'amafaranga, yano yakosha, barakwereka baraje amafaranga, barabwiye ngo bashyire kuri post of ku gaposita hakurya, baraje barayatereka, amafaranga make. Abasore batse 7000 byonyine. N'ubundi muzehe nibyo akeneye kugira ngo avurwe, ariko mbere yabo rero watse 100,000. Bakiri aho ngaho, bagiye kubona bona polisi igiye kubona ibona gari ya moshi iratambutse. Abantu babanagira ibikoresho, nimwakire, bakire ibikoresho. Uyu nguyu yahise yirukanka afata amafaranga, akavuyo kari kavu, amafaranga arahari, amafaranga arahari. Kumbe ayo ntabwo ari amafaranga. Bivuze ngo uhibye amafaranga aziye mu kavuyo, amafaranga bayakenyereye wacaho ni bafi barayariye. Ni amafaranga make, ni 7000 byonyine. Ari uwari watse 100,000. 100,000 by'amarupiya ntabwo ari make. Umusore feri ya mbere akimara kubona amafaranga yaje kwa muganga arishyura. Amaze kwishyura amafaranga kugira ngo papa we arebe ko yavurwa, nicyo umusore yabikoreye. Akimara kugera kwa muganga agiye kureba hose yari arwariye, yaratunguwe. Ise akimara no kubona amafaranga yasanze se yamaze gupfa, baje gutwika. Mu Buhinde rero ntabwo ari nko mu Rwanda wumva ngo umuntu yapfuye, wajya kubona ukabona n'abantu mwiganye muri primaire utaheruka kuvugana nabo batabaye. Mu Rwanda haracyari umuco, abantu barabizi ko gutabara ari ngombwa. Umuntu murabana mukaburana akaba ataguhamagara, ariko yamenya ko wagize ibyago akaza. Buriya ntimukavuge ngo abantu bakunda abapfu, ngo umuntu ngo yapfuye baraza ngo bataramurwaje, oya. Ariko basaba yaje, basaba yabuze icyo akora, basaba yaje ujye umushimira. I Burayi rero niyo wapfa ntibaza. Ntabwo baza se gukora iki, ariko baravuga ati basi mu bihe bikomeye reka tujyeyo. Mfite umurwayi wawe, mfite uwanjye, ubwo rero ntabwo wambwira ngo umuntu wawe yarwaye ngo ninze muvuze, ariko basi napfa. Abantu baba bafite ibibazo mwa bantu mwe, reka mbabwize ukuri, abantu bafite ibibazo ku buryo rero buri wese atabona umwanya wo kwita ku by'undi. Niyo mpamvu nababwiraga ati nubona umuntu ukwitaho uzamukomereho. 211 210 211. Jang Bahadur. Uyu murwayi muramuzi, yitwa Jang Bahadur. Jang Bahadur nagira ngo mwibuke ni se w'uriya musore. Uyu musore uraha kandi baherutse kuza bamwishyure, baje kwishyura amafaranga birangira bamenye ko umusore asanga se yapfuye. Rero polisi yakomeje iperereza, ntangaza gukomanga. Ikdi mikdi cham. Njya gukomanga arangije ko yagakomanze umusore ageze gutya, kumbe nafande nafande. Umusore arabizi yarashimuse umukobwa wabandi kugira ngo avuze se, nubwo byanze ajya kuzenguruka. Kumbe ko yakazengurutse afande nawe yagiye kunyura ku ruhande barahura. Afande muri aho? Turi aho. Sawa. Arakomeza afande nawe akurikiye umusore ahindukiye barabarana. Afande n'ubundi nagira ngo bukeye yaje kumutwara. Umusore ageze gutya acishe na afande arabizi, n'ubundi uno musore niwe wa mbere arimo arakeka yakuye amafaranga yo kuvuza se, ntabwo n'ubundi byaciyemo. Afande umusore ageze gutya ku bandi bagana moshi haba hari utuntu tw'utugorofani, vaho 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 nimugire. Umusore acaho twagaco ageze ahangaha azunguza inkoni, ndagukubita afande nutava mu nzira, nutava mu nzira. Afande acaho komeza gucaho, ageze ahangaha igirayo, rubwira igirayo, igirayo, wabwira ngo igirayo aranga, afata feri. Byagenze gute? Ninde yafatiye feri? Ibyo ngibyo nabyo uraza kubimenya. Barakwereka ubwo musore baramufashe. Afande mukuru arimo aragushaka afande, baracyari mu iperereza. Ibi ngibi byose umusore arimo arababwira ukuntu byagenze kugira ngo umukobwa ashimutwe, abwira uko bahuye. Pregnant है तुम तो नहीं है ना? बैठो बैठो। Ariko afande umugore wanjye aratwite, ariko we ntabwo utwite, komeza ukore akazi. Umugore wawe niba atwite ni wowe utwite. वो बोला Bo yababwiye umusore? बोला sir. Ntabwo arambwira. तुमने उसको बोला? We wamubwiye? नहीं बोला sir. Nanjye ntabwo ndamubwira, niba mubwira iki sinzi. तो क्या करे? None dukora iki? Ahubwo mbwira afande dukora iki? Awe bari wowe umbwira. Afande barimo ararya, umugabo yahageze yamaze kuyigerera ubwe nyir'ubwite. तुम जाओगे या मैं जाऊं? None urajyayo mbari njyewe ujyayo njye kuvugana nawe. एक घंटा बचा है sir. Haracyari isaha. मैं Interrogation कर लेता Reka nkomeze nkore iperereza turebe. को Maze umusore muhati ibibazo. Abantu basaba amafaranga ni babiri. Uwa mbere asabye 7000 by'amarupiya. Barfi ने Ibyo koko ni Bafi wari wabyanditse, asaba 7000 by'amarupiya. का वो पता। Ariko uwanditse nanone asaba 100,000 by'amarupiya ntabwo twigeze tumumenya. बेटी को जिंदा चाहते हो? Iyo ubuzima bw'umukobwa bwawe buri mu byago, लेके uzana 100,000 by'amarupiya. Uyu yahoze ari umupolisi, arimo arabivuga ati ku kiraro cyitwa Ron Kukuru. बचेगा नहीं। Bitaba ibyo umukobwa wawe arapfa. Mister Chatterjee के साथ ठीक 11 बजे। Ati inspector mukuru na Chatterjee baje icyo gihe saa 5 z'ijoro. Bageze gutya barebye umukobwa yari ari mu modoka. Icyo bagombaga gukora icyo gihe nta kindi, bagombaga kuzana amafaranga. Nyamara mwabibonye, umusore afashe umukobwa aramuherekeza amusubiza iwabo abonye bimaze kwanga. Amafaranga barangije barayamusubiza. N'umugabo mwitegereza afite agasununu k'umukara. Barangije bamaze kubona amafaranga, dore icyo bakoze, imodoka bayisunikiye mu mazi. Imodoka dore ngo barisunikira mu mazi kandi irimo umukobwa. रात भर दर्जन भर सिपाही Ati iryo joro abofisiye banjye एक में ढूंढते रहे। bagerageje gushaka Jirimuriri, dore ngo baramanuka mu mazi. समझ में ही नहीं आ रहा Ariko igitangaje kiri muri ibyo byose, कि कहानी का विलन कौन है। habe n'umwe ntabwo twigeze tumenya umuntu wakoze ibyo bintu ninde. को मार दिया। Niba Jirimuriri yaragombaga kwicwa, फायदा था उससे। ese yaba ari inde? हम अपना इंटरोगेशन थाने में चालू रखा। Nakomeje iperereza ryanjye nk'umupolisi icyo gihe. को मालूम था कोई न कोई hint. Nari mbizi ko ngomba kubyibura ko umunsi umwe nzabona ikintu kinyobora kikangeza kigaragaza uko ibintu byabaye. पर जो मिला Narakomeze ndacukumbura, ariko icyo nabonye cyari ikintu kibabaje cyane. Hano hari abakomeza gucuranga aririmba nyine kakomeze kabageraho akananga, barakwereka ibyo byabaye. Bangaba umusore aha niho twabonye yerekeje umukobwa amwohereza, hari aho yamwohereje tutamenye nihe. Barakwereka dore uko byagenze, umusore cyagiye arimo araza yagize ngo va mu nzira, va mu nzira. Umukobwa ibyo ntabwo abyumva. Bafi wanjye, umusore afata feri yaragiye kugonga umukobwa ntabwo ava mu nzira. Abapolisi barimo baraza, igerayo umukobwa kuba umukobwa arako yazanye umusore agira gutya, umukobwa ahita yicaraho, bakomeza urugendo. Afande kuhagera baramucika, yarabyiboneye ni Bafi. Kumbe bene gari amashi nijoro arabahinde barara baba babuze ahantu bacumbika, bacaho bacaho. Umukobwa arabona ari ibyishimo, kumbe polisi irakurikiye, polisi irakurikiye kugira ngo abageze imbere gari ya moshi irimo iraza. Umusore agerageza guhindura gari ya moshi, icyiza ntabwo yihutaga cyane. Kubera agatabo umukobwa yari azanye karimo aderese, agatabo karimo aderese, bugumye aho ngaho ndaje, guma aho ngaho ukomeze ugafata. যাবে কি যাবে না? Niko urajya muri bisi cyangwa ntujyamo? Kumbe yaramuhagaritse ahangaha kugira ngo bisi niza baze kumutwara bamugeze kuri iyi aderesi. Abona umukobwa ntabwo agenda, aza ahangaha kugira ngo atege akari ifuti. Kumbe abatega ari ifuti, nta mikino amonzera sha. Yaje gutegera umukobwa kugira ngo byibura amujyane amwohereze ahandi hantu arebe ko yamuha amahoro, biranga. Bateze n'imisumari, imodoka ntizihagarara. Genda wegeze hino, wegeze hino gato, hino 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 hino, aho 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 aho. Imodoka ako kanya yaraje ya mbere igonga umusumari yarafatiyeho, ipine riratoboka, bagonga inzu y'abandi. Badufasha ahangaha twapfa, bacaho bacaho. Arahamagara Bafi, umukobwa yanze kumusiga. Umukobwa yagira ngo umukobwa amutegere byibura arebe ko yagenda, umukobwa ntagasigara. Umuntu wenyine azi ni Bafi, aramusiga ngo ajye he? Umusore ariba arifuza ko umukobwa byibura yamuva inyuma akagenda agasubira iwabo, ubundi amafaranga yari akeneye byaranze, se yarapfuye. Ariko umukobwa yakomeje gukurikira. Nuko bakomezanije urugendo, umusore barimo baramuhiga, ariko umusore we ibyo byari byarangiye. Afande akomeza urugendo, nayo imineke arayifite, na wa musumari awucaho. Barakwereka dore umusore yamuzanye, wa mukecuru wamureze, wa mukecuru yajyaga yakundaga, wamureraga kera, ntabwo nta nubwo yamureze, yamwitagaho. Azaga mu cyaro rero ngiye mbaye ngiye, dore gusa igihe mukecuru nako yarabwiye ati mukecuru uhite kuri uriya mukobwa uramuzi, dore n'uyu iwanyu mu Buhinde. Mukecuru bamwimye akazi yisubirira iwabo mu cyaro. Kobwa byibura musiga ngaha agumane na mukecuru, n'ubundi bari baziranye, arebe ko yamucika akigendera. Mukobwa arimo arashakishwa nk'umuntu washimuswe, iwabo barashakishije barahebye, babona Bafarenga fata igare. Kobwa aramubonye agenda amusiga, ageze icyotamironi arashwanyaguza, reka nicyo gihe cyo kurya. Umukobwa dore yarakurikiye ngo inyuma Bafi kandagira mu byondo, arebye abona bisi irimo iraza, umusore arategereje bisi kuri arete, nawe bisi ye yuzuye no hejuru barahajya. Agize umukobwa yarahamagaye abona bisi imujyana, yakomeje kumukurikira, abonye bisi imurengana. Bafi nta nubwo yigeze amubona. Bafi ntabwo ari umuntu ushobora guhamagara kubera ko ntabwo yumva. Se gutya arebye hakurya abona umukobwa arimo araza, yakurikiye, ageze ahate arimo araza, yavuye aho yari yamusize, ageze ahatera. Subirayo. Oya ntaho njya. खनखनाती है जिंदगी, ले हमें बुलाती है जिंदगी। जो करना है वो आज कर, ना इसको टाल बावरे। क्यों ना हम तुम चले जिंदगी के नशे में ही धुत। Ni umukobwa rero, niba atari buze gusubirayo, ubwo nyine nakuri no gukomezanya urugendo. Yamujyanye iyo mu cyaro. क्यों न हम तुम तलाशे बगीचों में फुर्सत भरी छाँव में, चल भटक लेना बाबरे। इन गुनगुनाती फिजाओं में Ukamura kumbe ba nyiri umurima barahari hafi aho ngaho, aritsimba. Bakomeje urugendo, urugendo rurakomeza. पल बावरे। Agera batega n'amamodoka, kumbe hano dore David Kanyonyomba, David DJ David Kanyonyomba, umwe ukora amateleviziyo. Wandebye se nanjye? Ah, ntacyo narebaga. Abantu ubwo yasinzire, kumbe rwa David ni uruhesi. David yashyizeho n'utudirede shayo, gatsindwa n'Imana. Akunda gusha gukamura uyu nguyu nawe ahangaha gukamura, kumbe ba nyiri umurima ariko baginga afana nawe yarangize. Bivuze ngo umusore baracyakurikirana bareba aho ari. Byarabaye. Kugera ngaha barageze, bagera, barakomeza urugendo, bagera mu mujyi. Do mu Buhinde urabona ko nabo batera insina iyo barongoye. Bakunda bavuga ngo insina, ngo nubona ahantu hari insina ngo umenye ko ari ubukwe bwabereye. No mu Buhinde ibyo bintu birahaba. Dore ikirori nijoro, ikirori cyarakomeje. Bajanga hari imyiteguro hakurya kuri stage, hari abatwika za mbyino z'umuco. Barakomeje bava mu byaro iyo ngiyo, barakomeza baragenda bagera hakurya mu mujyi, baracyakomeza. Umukobwa yaramujyanye mu cyaro, umukobwa yanga gusigara. Ariko hari undi muntu ngo watse 700,000, ibyo barabyemera koko. 7,000 umuntu wari wabyatse ni Bafi kugira ngo avuze se. Ariko se ninde waje gushimuta uyu mukobwa akaka 100,000? Mu kanya nagira ngo bikara umusaza wari aravuga ati n'umuryango we mukoreye iperereza, ntacyo batakora kubera amafaranga. Mukobwa aragiye arishima, mbega mbega muramuzi Priyanka Chopra. Umusore nawe muramuzi Ranbir Kapoor. Bakwibutsa gusa itabi ririca, ntukazajya ubona abantu bari gukina filime banywa itabi, hari igihe rimwe na rimwe batari naryo. Nawe ngo ugende ngo none se ngo sinabonye ngo abantu banywa amatabi. Itabi ni ribi. Barakora ko ibyo byari birarangira, barishima. Kugaruka hano hari imigezi yabugenewe, baramesa abana bakidumba. Ni ibiyaga bya biyaga bito bito. Mbega ari umugabo aha ngaha ikize. Aha arongera kubita akaji, abagabo bararya, abagabo bararya inda neza neza. Bondoji hagati aho ngaho umugabo bita Jean Marie Mikorojeni kamugereho cyane, turamwemera nyiribondo. Ageze gutya mu binyamakuru, hari umukobwa buri wirengero washimuswe, kandi niwe bari kumwe. Ni ikibazo, yafashe inzira, ni ikibazo. Gira va tugende. Ndinaniriwe. Umukobwa arimo arashakishwa, umusore yarabibonye, ni ikibazo. Yakubisemo ikigofero umukobwa, ntacyo reka tugende. Umusore ikigofero kirareba inyuma, umusore arimo arakurura, yakuruye igare amaze kubona umukobwa arimo arashakishwa. Kumbe hakuno hari ukururwa n'ikimasa. Ikimasa hute hute, bataducika, bataducaho, bacaho. Ufite ikimasa arimo aragenda akubita ha ha. Umukobwa nawe afite ikimasa kimukurura. Kumba fande, abapolisi baje, abapolisi baje kandi bafite akamoto, ariko ntabwo barabona umusore, ko ntabwo baramubona. Kugira gutya umusore ni indera, arahindukira batanamubona, arahindukira ahangara abantu baratwara, abapolisi bacaho. Kumbe abapolisi bakomeje iperereza. Uyu nguyu kumbe uyu nguyu aracyababwira inkuru y'ukuntu ibintu byagenze. Mumbabarira fande, nari nsetse, ari abaragutuburiye tujye twemera. Inspector mukuru aragushaka fande. Ureba mbaza iki? Ari mu iperereza. Ibi ngibi byose umusore arimo arababwira ukuntu umukobwa byagenze, ibyo bavuga ngo yaramushimuse. Arimo arababwira uko byagenze, kandi amaze no kubabwira ati 7000 koko ninjye wabyatse. Ariko n'ubu ikibazo gisigaye ninde watse 100,000? Umusore arimo aratanga raporo. Excuse me. Bakira yemwe. Kubera ngo urebe, dore umugabo w'umukobwa yaraje. Mr. Sen Gupta. Mr. Sen Gupta aragushaka umugabo wawe. Mukobwa yari yaje gutabara Bafi, amenye ukuntu ibintu byose byagenze, arebe niba hari n'ikintu yamumarira byibura akamurwanaho. Umugabo we yaraje. None umugore we niba bafunze umuntu, ni gute umugore ajya kurara kuri sitasiyo ya polisi? Umugabo yaraje. Nyamara umugore yashatse umugabo gusa Bafi bari baziranye, yari yaje kugira ngo byibura muburanire. Ati nubwo ubona narongeye mva aho ngaho nakemuye ikibazo cya Bafi. Bafi narongeye muti inyuma njyana n'umugabo wanjye musiga muri polisi afite ibibazo. Ariko nanone sinzi iminsi yakomezaga kunzanira Bafi uko byamera kose, twarongeraga tugahura. Nabe na rimwe ntabwo nigeze mbona amahirwe yo gukurikira umutima wanjye. Ubanza ari nayo mpamvu ubuzima bwanjye bwambihiye, ibintu bikagenda nabi, gukora ibintu utiyumvamo. Sinzi. Ati yagombaga gufata Jirimurira akamujyana ahantu hose, ariko yamuzanye aha ngaha iwacu muri Korikota. Korikota ni akandi gace. Icyo gihe bamaze gutorokana, dore aho baje muri Korikota nyuma y'ubukwe bwanjye. Ati njye nyamara gukora ubukwe nagiye muri Korikota. Bafi abazi uburyo ashimisha. Sasa uno mukobwa Bafi aramuzi. Azi uburyo akomeza akamujijishamo bakamarana igihe. Gutambuka ahangaha igipapuro baragisigarana. Kumbe nagira ngo urebe dore bateze igipapuro, nta wundi ni wa mugore. Avuga ati Bafi yakomeje kunkurikirana, yakomeje kugaragara mu buzima bwanjye. Bakomeza urugendo, ariko buri uko ubonye abantu banywa itabi ntuzabigane, itabi ni ribi, hasi baba babyandikaho. इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशिया, इतनी सी हंसी, इतनी सी। Barakwereka barakomeje muri Korikota baraza, baberetse n'ahantu n'akazu bazajya babamo. ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशिया। Umusore arimo arababwira uko byagenze, ibyo bavuga ngo yashimuse umukobwa, arababwira uko byagenze. 7000 niwe wabyatse, ariko hari undi warashimuse umukobwa bwa mbere yaka 100,000. होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुपके चुपके गाए आधी आधी पाट ले। Batangiye Batangiye gukomezanya ubuzima, umwe akabanza akarya, undi akamuhungiza. थोड़ा सा तेरा Kumba ari kwihungiza. Hungiza hano. होगा अपना ये आशिया। Bakarya, bakaryama, bakomezanije urugendo. टुकड़ा चांद का ख्वाबों के। Muri Korikota abapolisi baracyabashaka. Umusore arimo arababwira uko byagenze. किया। Ariko si uwaje kwaka ibindi 100,000 ninde? Banayamuha imodoka akayijugunya mu mazi kugira ngo umukobwa apfiremo, ninde wabikoze? Arimo aramwigisha, umukobwa atangira no kumwigisha kwandika. Iyi ni A A B B, dore uko bayandika icuritse, arayicuritse. B B B B B, Bafi. Batangiza ba. ना हो Gukaraba. बारे Batangiye gukomezanya ubuzima. रोके। Ubwo bo bavuga ngo yaramushimuse. बादलों के हो पर। Bakomezanije ubuzima, polisi n'ubu ngubu ntabwo iramenya aho umukobwa ari. चले ना हो कोई टकरारे, अरे मस्ती ठहाके चले प्यार के। Umukobwa ntabwo arambirwa, ntabwo arambirwa. Dutangira avuga ati n'umusore yakwirakwizaga urukundo aho yanyuze hose. Uyu mukobwa nako, uno musore nako, nta mutima mubi yagiraga. Nuriya wamukunze aravugaga ati uriya musore nta mutima mubi. ले लगा के चल गुमसुम तराने चुप के गाए, आधी आधी बांट ले, आजा दिल की ये जमीन। थोड़ा सा तेरा सा होगा, थोड़ा मेरा भी होगा, अपना ये आशिया। Bakiri aho ngaho, umusore arimo arandika shiruti. Akiri aho, umusore ageze gutya, arebye abona shiruti, wa mukobwa bahuye bwa mbere akajyana n'umugabo we bakanakora ubukwe. Umukobwa barongeye barahura. Umukobwa ari kutubwira ati baje kuza muri Korikota, turongera turahura. Bafi arimo arababwira inkuru y'ukuntu ibintu byagenze, ukuntu yahuye n'umukobwa ubwo bari kumaza ngo yaramushimuse, we yabatangiriye uko ibintu byagenze. Agiye kumukora, abanza icyangwi baba baramwogoshe. Umugabo wa mbere Boris niwe muntu wa mbere nabonye uzi kogosha, uzi ko ankubitaho penke, urumva navuge ni kweri. Boris aho ngaho kagugu kamugeraho cyane, ndakamutuye, twikomereze. Ndetse n'umugabo bita David aho ngaho kanyonyomba mu Gasyata, barongeye barahura. Umukobwa nyuma y'igihe cyose, nyuma yo gukora ubukwe, dore nibwo bongeye guhura. Ubu ngubu tuvugana umukobwa ari kuri sitasiyo ya polisi. Ageze gutyo, umugabo we arahari. Umukobwa ari kuri sitasiyo ya polisi, yari yaje kuburanira umusore arebe byibure ko yamufunguza, ariko umugabo yaje arongera aramutwara. Ariko umusore akomeza inkuru, nako utubwira inkuru ni uyu mukobwa ubundi. Ariko nanone kuri sitasiyo ya polisi umusore arimo aravuga ukuntu ibintu byagenze, barimo baramushinja gushimuta umukobwa. Icyo gihe umukobwa barongeye barahura. Uyu nguyu sasa araza agakata ipoto kugira ngo akwereke ko azi gupima, agatera ibirenge, atera ibirenge ipoto, itara riragwa. Itara riragwa, apima neza icupa. Umukobwa aramwizeye, ntabwo ahunga, ayibonye. Ibi binakunda kubikora buri gihe, yahise abona ko umukobwa wamwizeye. Tugire se. Karidinali nawe niwe ufata nk'impyisi. Nta Nta jambo, ntaki. Niyo umuntu nabonye utereta nabi, ujya kubona ukabona arafashe gusa. Karide ntabwo avuga, ntabwo yabanza ngo avuge n'imitobo, reka da, ahita afata. Impyisi icyo ifashe ntirekura. Basi nimba ifashe intama akaguru, abandi bantu ba nyiri intama bagafata urundi ruhande, basi akagurira akajya, ariko ntirekura. इतने सालों बाद जब मैं बर्फी से दोबारा मिली, Ati Bafi, nyuma yo kongera guhura nawe nyuma y'igihe cyose, ntabwo ari Bafi twahuye, ahubwo wagira ngo nahuye n'umukobwa. Name plate के नीचे दब गई थी। Ati wabuze igice cye kimwe cy'ubuzima nyuma yo guhinduka Mrs Sengupta. Umukobwa ari kuvuga ati nongeye guhura na Bafi, ati ariko nari meze nk'umuntu watakaye, wibuze nyuma yo gushaka umugabo ntakunda. Ngwino mujyana ku ruhande. Barongeye barahura. Icyo gihe ageze gutya abona hari umukobwa arimo arakuramo imyenda. Bafise aramwambika kandi kenda keza. Ngwino ujye kukwereka umuntu muhura, ngwino. Umukobwa nyuma yo gushaka bongeye guhura. Wabonye sheri, bongeye guhura. Bafi nawe musuhuze. Ese byararangiye wamushyizemo? Oya, yarago ndamwambika impeta, ariko mbo ndamukunda muri iyi minsi turi kumwe impeta, ariko ntibirarangira. Umukobwa yarabibonye. Bafi nawe yaje kwibonera undi akunda. Bafi yaje kwikundira Jiri muri nyuma y'igihe cyose bamaranye baraganira. Umukobwa nawe yashatse umugabo, ariko n'uwaribaza ninde waje gufata Jiri muri akamusunikira mu mazi. Ibyo ngibyo ni ibyabaye, n'ubu ngubu ntituramenya ninde, ntibiranaba aho twari twahagera. Imodoka bayisunikiye mu mazi, nyamara bari batangiye kwikundanira, nubwo bavuga ngo baramubuze yarashimuswe, aho bari kumwe ntabwo amufata nabi. माँ ने कहा था कि बर्फी और मेरे बीच की खामोशी, Bati mama yajyaga ambwira ngo kubera ko Bafa adashobora kuvuga tuzagera aho dushwane. मैं और रंजीत बात तो करते थे पर दिल खामोश थे। Ati ariko nyamara gucecekana ibyo njye na Ranjit twari dufitanye, पर उन्हें महसूस नहीं करते थे। Twashoboraga kuvugana tukumvikana, ariko nta kintu namwiyumvagamo, numvaga ntuzuye ncagase meze nabi. Kumbe Bafi we nubwo adashobora kuvuga, पर उसका प्यार पूरा था। Ati we nabonaga we n'umusheri we babanye neza, buzuye, bishimye. Uyu nguyu yatangiye kureba uriya mugore twahuye yari yambaye neza, atangira nawe kujya agerageza kwambara nk'abantu b'abagore bose uko bamera, umukenyero n'umwitero. Abayinde zari abayinde n'abanyarwanda hari ukuntu bajya kwambara kimwe muri myenda y'umuco wabo, barakenyera bakitera. Dore umukobwa uko yambaraga. Jiri Muriri nawe yatangiye kujya amureba, njye wajya nambara kuriya ra, agenda amufasheho buri gihe nuko bagendana. Nta mpamvu nakubwiye kuvuga ngo n'umuntu ngo hari ibintu atujuje, ngo namukundaga ngo ariko aseka nabi, njye mba mbona nta oya. Abaseka neza bazaguhemukira, uzumirwa. Niyo mpamvu rero nyine mba kubabwira nti buriya muzagerageza. Nimba ubonye umuntu ushoboye gukunda nawe akagukunda, ntukajye uvuga ngo ababyeyi se buriya ngo babyakira bate, ababyeyi bawe barashaje ejo bundi bazacaho, usigarane urwandiko rwawe. Jamari mikorojeni kamugerewe cyane ndakamutuye. Wimenyera ibyawe. Hari abakunda fanta, hari abakunda byeri, hari abakunda inyanga zirura. Umenye wowe ukunda iki, umenye icyo ukunda. Byarabaye birarangira, barakomezanya urugendo, bagera ngaho umukobwa ajya abona biswi bakarya, akabona we bari kumwirengagiza. Aje ngaho hari ibyo imba, ibi bintu simbizi mu Rwanda bararya, kurya umukobwa birabice. Oya, ufite ikihe kibazo ubu? Ibi ngibi ntabwo ari ibyawe, ni iby'abantu bakuru, vaho. Kobwa yagira uduherata twembi babiri uriya mu mwihorere. Kobwa yagira gutya akajya abona, tangiye kujya abona Bafi n'uyu mugore basigaye basa nkaho bamwibeta. Batamwitayeho, yarivumbuye aragenda. Mbere bakiri kumwe na Bafi bonyine yabaga amwitaho, none wowe umugore aziye yatangiye kubona batamwitayeho, atangira kwivumbura. Aba barakomeza baririra agize, ariko kiri muri iragiye niko umukobwa mumbone baraheba. Umusore atangira gushaka umukobwa weho arengeye, akomeza ashakisha arebe. Sinzi ino filime ubundi nababwiye nta magambo arimo, nshatse nanayihorera mukirebera, sinzi. Reka murebe, ngiye guceceka amasaha 5. Barashakisha ifilime, amagambo arimo ni make. Uko bagashakishe umukobwa yaje ngaho afata telefone, uwo barimo barashaka gere muri yaraje afata agatelefone. Mu myaka yatambutse, ni mu myaka yatambutse. Uyu munsi none Buffy twamubonye ashaje, umukobwa arimo aratubwira inkuru nawe ashaje, bivuze ngo ibi ngibi byabaye kera, twari muri 78. माँ बाप किसी का तो नाम पता मालूम होगा। None se ababyeyi be byagenze gute? Nta kintu bavuze. Barakwereka icyo gihe kiri muri iriya buriwe irengero, maze kuburirwa irengero. Mrs Sen Gupta niwe madamu Sengupta. Yego. Chilmil Chatterjee का missing report हाँ जी। आपने लिखवाया था। Niwe waduhamagaye tubwira yuko wa mukobwa jiri muri iri wa Chatterjee yabuze. Yego, uwo mukobwa baramubuze, bahamagara polisi, kandi n'ubundi n'uwo mukobwa polisi yari yaramubuze. Baje gukomangira Buffy. Filime itangira niba mubyibuka, umusore yuko amanze kugira ngo abyumve umutaka uranyeganyega ahita asohoka. Jail में 3 बार Jiri muri iri yabuze inshuro zigera muri 3. Jiri muri iri rero muri irengero bumva barahamagaye ngo twabuze umukobwa ngo inaha. Barfi हमारा नोज के नीचे से उसको लेकर भाग गया। Ati ubwa mbere yaburiwe irengero batwaka 100,000, ubwa kabiri Buffy yari yamutwaye. कुछ पता नहीं। Hanyuzemo amezi 6 tutazi ahantu umukobwa yagiye. Turavuga ati buriya ikirego cyararangiye, umukobwa yaburiwe irengero. और 6 महीने बाद ariko nyuma y'amezi 6 Chatterjee ने बोला Chatterjee yarahamagaye. और क्या दिया हमको? Kuki yamamagaye? एक ransom note, वो 1 लाख रुपए वाला ransom. Yaravuga ngo bamubwiye ngo atange 100,000. Ikirego kirongera kirafunguka. इससे पहले हम कुछ करता, Calcutta से फोन आया कि कोई Mrs ati ubwo rero nibwo nyuma nabonye ikirego muri Calcutta किया है, batubwira ngo jiri muri iri yabuze, kandi jiri muri iri twe tumaze amezi 6 twaramubuze, baratubwira ngo bamuburiye mu mujyi ngo nitubafashe kurangisha. माने सब घूम रहा byose numvaga ari ibintu bidasobanutse, nka bya bintu nyine byo mwumva ba detective b'abagome cyangwa babi mu mafilime, byari ibintu bidasobanutse tutumva. Ariko ubu turabigenza gute? Tujye kubwira se w'umukobwa. किसने मारा? Uwamwishe ninde? हमारे पास है कौन? Uwo dufunze ninde? Si Buffy? सीने मारा। Niwe wishe Jiri muri iri n'ubundi. उसने कैसे मारा sir? Ese yaba yaramwishe ate? साथ है। तुम्हें Ko twari tumufunze? मुझे पता है, मिस्टर चैटर्जी को थोड़ी ना पता है। Ariko urabizi ko Chatterjee nawe adashobora kwica umukobwa we. Fundamentally this is wrong sir. Oya, ibi ngibi ntabwo ari ibintu byemewe. वो नौकरी से निकलवा देगा। Bashobora kutwirukana mu kazi kacu. Uriya ni umugabo ukomeye cyane, naturega batwirukana. हम तो स्कूल में पढ़ते। Ashobora kuvana amazina yacu mu kigo cy'ishuri. Twese turiga, ariko abana bacu bariga. कौन भरेगा? Nubura akazi urumva abana bawe baziga bate? एक लड़की के मरने के बाद मिला। Turabwira Chatterjee ko twafunze umusore, akaba ariwe wishe umukobwa we. Uriya musore n'ubundi ntabwo yumva, ntabwo avuga ko umugereka w'icyaha biroroshye. Abapolisi ubu ukuntu bagambanye. Hello mister Chatterjee. Bahisemo kugambanira umusore, ariko afande ntabwo ibyo bintu yabyemeye, yumvaga ko bidakwiye. Rero kumva ko bidakwiye, umusore baramufunze. Umusore bamaze kumufunga, nagira ngo uko umukobwa yari yaje kumuvuganira, umukobwa uko yakaje kumuvuganira, baje kumutwara. Umugabo yaje kumucyura. Umugabo amaze kumugeza mu rugo. क्या ढूंढ रही है? Ni kurimo urashaka iki? Lawyer का number. Ndashaka nimero y'umwavoka. Umukobwa baramucyuye, ariko ntabwo arava ku bintu, yaravuze ati ndashaka nimero y'umwavoka. तो कुछ खा ले। Ese nta kantu washyira mu nda, mwana wa? Shruti. Shruti. आपने मुझसे झूठ कहा माँ। Mama, warambeshye. जब भी मौका मिलता अब चोरी छुपे उस आदमी Mbwira, kuki wagombaga kujya kureba uriya mugabo nijoro, ukajya kumurebana bariza? क्योंकि अब आज भी उसके Ni ukubera ko ukimukunda. Warambeshye, ntukimukunda. क्या आप सचमुच पापा से प्यार करती? Ese ubundi wigeze ukunda papa mu buzima bwose? Baza ariko kugira ngo umuntu mube musazanye utarigeze umukunda. Niyo mpamvu njya mbabwira ati mwitonde, uzi kugira ngo ujye kumva umugore umaranye n'umugabo imyaka 40, yarangiza wumve ngo umugabo sha ni umwana wundi, ntabwo uba uri mwene wabo. Aha ibaze rero agufashe ni ugukumena ruseke. N'ubundi ni uko barakwereka umusore baramuzanye, urushyi urushyi cyaturutegerekera aho ngaho, yaje akubita umusore, arakubita arakubita, wamenye ngo yashimutse umukobwa wanjye, washimutse umukobwa wanjye. Nyamara hari undi muntu watse amafaranga menshi, kandi arangije imodoka yisunikira mu mazi nk'umuntu ushaka kwica umukobwa. Umva, ihangane have, ntabwo ari uko bigenda. Umugabo yaje yarakaye, umusore arikingirana, abafungiranamo. Amaze kubafungiranamo, dore umusore ngo aracaho, asohoka muri sitasiyo ya polisi, asigana afunze, acaho. Umusore ntabwo ari we wasunitse imodoka kugira ngo umukobwa apfe, nuko kandi imodoka yigendaho, umusore acaho. Umusore uko yagaciyeho, imodoka barayitambika. Ubona wacika polisi wangu, eh? Gakaritsiye keza ko mu Gatsata. Hello. Halo. Ji. Yego. Ji inspector साहब, मैं आती हूँ। Yego inspector, rwose ndaje. Umukobwa acaho. जाना जरूरी है? Ese kuko ubu ngubu ugomba kugenda? Umugabo ugomba kugenda. Shruti. फिर वापस मत आना। Ngo nimba ugiye ntuzagaruke, turarangizanije. Umukobwa agomba kugenda akajya gutabara umusore yasize umugabo we. Niyo mpamvu filime itangira avuze ati nagombaga kureka umuryango wanjye wose nkajya kureba umusore. Nyina yaramushutse, nyina yaramushutse, aramubwira ngo umuntu nagakunda rimwe mu buzima, ngo uriya mureke, ngo n'uriya mugiye kubana uzamukunda. Wapi, byaranze. Barakwereka ngaha. Murakoze cyane madamu Sengupta. नहीं, हम किसको बुला Sinzi undi muntu nari guhamagara. किसी को बुलाता तो भी आता नहीं। Nta n'undi muntu nari guhamagara ngo aze. मिल का मर्डर किसने किया मालूम नहीं। Ntabwo tuzi umuntu wishe Jirimuriri. यही बोलेंगे इसने किया है। I'll find out. Polisi nayo ubu ngubu iravuga ko nta kintu izi, ariko ndaza kubimenya, ndamenya umunyabyaha wa nyawe ninde. Biraza gufata igihe. हमारा कोई सॉफ्ट कॉर्नर है नहीं। आपका तो शायद इसके लिए Wenda uriya musore ntabwo mwitayeho cyane, ariko wowe urabiko umwitayeho. फंस जाएगा Mrs Sengupta. Nyawe yaguye muri ibi bibazo nk'ibi ngibi बहुत पावरफुल लोग हैं। kubera ko bano bantu ni umuryango ukomeye. Uriya musore bumujyanye life में bumujyanye umuvananga, ariko menye ko buri muntu wese aba akeneye amahirwe ya kabiri. Uno musore afande urabizi ko uno musore arengana, nubwo ari umunyamanyanga. Yavuze ati mu buzima bwanjye bwose namaze mwirukankana, ntabwo yakwica umuntu. Barakwereka ngaha baje gufata itike kujya muri Karikuta. एक और टिकट दीजिए। Mpa n'indi tike, mpa abiri. Imodoka bayivanye mu nyanja. Umusore areba yarababaye, umukobwa agomba kuba yarapfuye. Uriya mukobwa gira muriri, ntabwo tuzi uko byarangiye. Duheruka imodoka yari arimo bayisunikira mu mazi. Gusa afande yaravuze ati nzakomeza nkore iperereza, tuzamenya uko byagenze. Afande we arabyumva neza cyane ko uko byamera kose atari uyu musore wabikoze. Barakwereka hano umugore yasigaye ahangaha, umusore yinjira muri gari ya moshi, kandi umukobwa nawe ndagira ngo yibuke uno mugore afite itike. Kandi uno mugore ntabwo ari ibyo gusa, avuye iwe umugabo amubwiye ati nugenda ntuzagaruke. Yahisemo guta umugabo we aze kwirebera umusore, amutabare, amufunguze bya bindi nyine umuntu aza akavuga ati uyu muntu ndamwishingiye, nishyuye n'amafaranga, nimumurekure, nta kundi nyine. Ubwo nyine umugabo we niba agiye gusigarana n'umusore. Nuko bafashe inzira baca. None barakwereka tugaruke muri Darjeeling k'uyu munsi wa none. Muri Darjeeling nagira ngo wibuke ko uyu munsi wa none, uyu munsi nyine apana ziriya nkuru za kera bari kutubwira. Umusaza ararwaye, ararembye, Bafi yaje gusaza. N'uyu mukecuru urimo uratubwira inkuru yari ari kutubwira ukuri, inkuru y'ukuntu ibintu byagenze kera. Ubu ngubu barashaje, nawe yarashaje, bose bageze mu zabukuru. Bageze mu zabukuru, ariko Bafa aracyari wa wundi. Urakeye, urakeye, kariya akamenyetso nicyo kavuze nyine. Bafi yagera gutya yabona hejuru ibirahure, yakongera yabona utuntu akibuka kiri muri iri. पता नहीं क्यों लेकिन Sinzi impamvu ariko Jhilmil के गायब होने का मुझे अफसोस का kuba kiri muri iri yarabuze, njye ntabwo nari mbyitayeho, ahubwo njye nari nishimye क्योंकि बर्फी अब मेरा था। kubera ko bwa nyuma na nyuma Bafi yari yongeye akaba uwanjye। खो दे वो कैसे जीता है, मुझसे बेहतर कौन जान सकता था। Ati ariko nanone wagira ngo Bafi rero muri mu rukundo bagiranye yari yaranyibagiwe. Kubana na Bafi byatumye mbona ko पर बहुत देर से nabo mbonye amahirwe, ariko igihe cyararenze. Icyo gihe nari ndi kumwe na Bafi, ariko Bafi we mu mutima we nta wundi muntu wari urimo, ni Jirimuriri. Ntabwo yari akinkunda nka bimwe bya kera. Gira gutya akora ku tuntu twa Jirimuriri, ave ave ave, ntago koro. Kobwa nubwo yarataye umugabo we, Akaza gufasha uyu musore. Yaje kubona ko umusore yari yaramaze kwikundira wa wundi wundi wa mbere. Kobwa yaje kubona ko bitari buze kuvamo, yagize gutya. Hano hari agapapuro yigeze guca muri ajenda. Aka gapapuro kari kanditseho ikira, yibuka amuhereza agapapuro hari hariho ibintu bimeze nka nimero, aderesi. Umusore avuye yirukanka, arabyibuka neza cyane ako gapapuro ubundi kari kanditseho iki. Agaruka kureba inimero zirangaye, yaraje arabaririza neza muri musikani nimero feri ya mbere baraje kuba kaje hano muri musikani. Ndagira ngo urebe, dore hari wa musaza wareze Jiri muri kuva akiri umwana. Ni hakurya iriya ari hejuru. Uyu musaza nawe ndagira ngo wibuke yari sekuru uwo mwana, ariko ku ruhande rwa nyina. तो तुम हो बर्फी, झिलमिल को ढूंढने आया हो। None rero witwa Buffy, ngo uje kureba Jiri muri ranga, kuki waje kumushakira aha? झिलमिल के पास यहाँ का नंबर था। Jiri muri yari afite nimero z'aha hantu, za aderese. इसे लगा कि शायद एक आखिरी Arakeka ko aricyo cyizere cya nyuma ashobora kuba afite. Jiri muri yaba akora icyangaha? वो तो कब की मत Hashize igihe kirekire. झिलमिल नहीं आई है। Jiri muri ntabwo aheruka ahangaha, ntabwo yigeze agaruka. Ngo mumbabarire mube mugiye, mperuka umwana mutanga. Ageze gutya ariko arebye muzehe akantu afite kari aka Jiri muri. Jiri muri ntawe uri aho, nyamara muzehe hari akantu afite mu ntoki ka Jiri muri. Jiri muri ntawe uri aho. Umusore acaho, mumufata, umusore acaho. Uyu musaza yareraga abana benshi bafite ibibazo bavukanye, ibibazo gutyo. Waba utabona, waba waramugaye amaboko, waba utumva, ubumuga bubi buriya ni ubumuga bwo mu mutwe, ubujiji no kugira umutima mubi n'agashiya nibwo bumuga bubi. Usanga umuntu n'ubundi nubwo afite ubwenge azishima atese. Yarazengurutse mu nzu araheba, atangira kunaga urukweto, niba umukobwa ahari wenda ashobora kumwumva. Umukobwa ahari yamwumva, muzehe yararebye atangira kunaga urukweto. Kuva kera akiri umwana dore nuko yajyaga aza kumuhamagara, muzehe yarabibonye, yanagaga urukweto, umukobwa yarubona agasohoka. Dore uko byagenze, barakwereka umukobwa yafashe nimero ahamagara muzehe Daju. Ni Jiri muri. Muzehe yakundaga uno mwana kuva kera. Muzehe आपने किसी को बताया तो नहीं? Nizere ko nawe undi muntu wabwiye, ntugire undi muntu ubwira ko umwana umufite. Kubera iki? मजबूरी थी। None nari kubigenza gute ko nari mfite ibyago? Yavuze wenda ashobora kubura amasaha makeya, akaba aribwo buryo byibura nanjye nshobora kubona udufaranga. Kumbe se w'umukobwa niwe wamushimutishije. और सारे पैसे रख दिए थे झिलमिल के नाम के ट्रस्ट में। Amafaranga yose ya sekuru uyu mwana nta n'igiceri yasigiye papa we. Nibwo buryo rero yagombaga nawe kubona udufaranga, yapanze n'umugabo kugira ngo bashimute umukobwa. Kobwa ko bakamushimuse, gusa nakoze ikosa muzehe. Ntabwo ari ukuvuga ko nakunda Jiri muri. Ese ugiye kongera umunyambura umujyane? Yego. Kumbe umugabo nawe wishimutiye umukobwa. Nyina ntabwo yakwifuza ko umukobwa aguma aha ngaha. Ese n'ubu uracyakeneye amafaranga? Uzajya ushimutisha umukobwa wawe? Umugabo aramushimuse ariko bigenda nabi. Jiri muri yishimiye kuba aha ngaha. Ntamuretse. Umusore agiye gutya ku madirishya yose, kazenguruka amadirishya anagura urukweto kugira ngo arebe ko umukobwa amubona. Barakwereka dore nuko byagenze. Bakimara kubona amafaranga, burya muzehe yahise aza afata umwana amuvanamo aramujyana. Barangije amaze kuvanamo umukobwa, Kubera ko umugabo yari akeneye amafaranga, bagaragaze ko umukobwa yapfuye, imodoka bayisunikira mu mazi. Umukobwa yari yamaze kuvamo, na muzehe yari ahari. Muzehe ahita ajyana umukobwa, abantu bose bagira ngo umukobwa yaguye mu mazi mu modoka n'abapolisi. Kumbi se w'umukobwa niwe wabipanze kugira ngo arebe ko yakwibonera udufaranga, avuge ngo umukobwa bamushimuse. Yanaze urukweto, rebe ko umukobwa yamubona. Wapi, ubu umukobwa abonye urukweto ruzamuka mu kanya. Ku rundi ruhande, uyu nguyu nawe yarabonye, nubwo yari azi ko yigaruriye umusore, umusore ntabwo akimukunda. Taju चुपचाप तमाशा देखते रहे। Ati ibyo Bafi yakoraga byose, muzehe yaramurebaga abikora atavuga. मिर के लिए पागल Yabonye umuntu ushobora kuba akunda Jirimuriri kumurusha. या बर्फी के साथ चाहिए। Jirimuriri kuba yavuga yaguma muri musikani cyangwa akajyana n'umusore, muzehe yarabiretse, aravuga ati abihariye umukobwa yihitiremo nimba ajyana n'umusore cyangwa nimba aguma aha. Ntabwo muzehe ari bumubuze, nta nubwo ari bumuhatire kugenda. Ubibonye bafashe inzira barigendera. Umukobwa bakigenda, umukobwa arahamagara Bafi. Guhamagara, uyu yarabyumvise. Bafi we nagira ngo bike n'ubundi yifitiye ubumuga bwo kutumva, ntabwo yabyumva ko umuntu ari kumuhamagara. Yarahamagaye, arahindukira. Uyu Bafi we ntabwo yabyumva. Banamuhakana, bamubwira ko umukobwa atari hariya. Umukobwa yabonye ko atamuhisha, aramubwira ati hindukira. Umukobwa aracyahamagara inyuma, aracyahamagara. Cyahamagara, arangije arabanza kubitamo agasokozo, aba yarabanje akanyura kwa polisi aho ngaho harya ni ku Gisozi, ni Kagugu kuba masera. Sore yavuyeyo yirukanka. Ibi ngibi dore niko yajyaga bigenza kuva na kera, aje kureba umukobwa. Musore, umukobwa rero amusize aragenda. Abari aho ngaho bose bararebye, muzehe arareba, byibura ubonye umuntu ukunda umwuzukuru we. Ibaze, nibyo mba mbabwira, umuntu buriya aba akeneye amahirwe uwo ari we wese. Ababyeyi ntibamushimutishije. Hey! Uyu nguyu nawe yararebye umusore, nta mpamvu yo kumubuza uwo yakunze. Ibyaba yaramukunze yirangaraho. Uyu munsi wa none dore n'ubu ngubu aracyahari. Bafi ari mu minsi ye ya nyuma, ararwaye, ameze nabi. Bafi ntabwo ari we wenyine, kiri munini nawe aracyariho, gusa nawe ageze mu zabukuru. Kuri uyu munsi wa none twatangiye batubwira inkuru, musaza agenda akifata agafoto. Filime aho yatangira, ndagira ngo muhibuke neza cyane. Dore uko byagenze, Bafi ameze nabi. Uyu nguyu bamuhamagaye yari arimo arigishiriza abana vayo. Ntabwo ari Bafi wenyine, dore ya nshuti ye, wa musaza wa kera, wa mupolisi na nyina w'umukobwa, bose barahari. Bafi ararwaye. Imyaka yaragiye iratambuka, ubu ngubu dore ni kuri uyu munsi wa none nyine, uyu munsi tuvugana. Bafi ubanza ubuzima bwe buri habi. Bafi yaje arasunika, ni ka gatanda ko kwa muganga gato. Imyaka yaragiye burya barabana, imyaka iragenda iricuma, dore bageze mu zabukuru. Yaje ku gatanda, muzehe ararwaye. Muzehe aragira ngo bike mu kanya yifashe agafoto, yaravuze ngo hari yarasezeranije ngo azamuha agafoto kameze neza. Aje bajyaga baryama kuva kera bafatanye. मैं हमेशा ऐसी ही जिंदगी चाहती थी। Urwo ni rwo rukundo nahoze nifuza, nk'uko ababyeyi banjye bakuru cyangwa se sogokuru na nyogokuru bakundanaga, urukundo rwa nyarwo, abantu bakabana bakanapfana, bagapfira buri wese agapfira mu maboko y'undi, ku buryo nta n'umwe usigarana amarira ngo asigararira. Nabo barajyanye rero bansiga ndi njyenyine. Bivuze ngo Bafi na Jirimuriri baje gupfana. Ati ni njyewe nakunze Bafi ariko Jirimuriri niwe wamujyanye, kubera ko we ntabwo yigeze ategura ibyo rukundo. Yaravuze ati uzaza wese nzafata uwo, cyangwa ngo atekereze iby'ingaruka ngo umusore utavuga oya. We yamukunze urukundo rudafite kondisiyo, bya bintu ukunda umuntu utitaye ngo uyu muntu n'uyu, uyu muntu ameze ate, ukamukunda gusa. Niyo mpamvu yagize n'umugisha rero barakundana. Ndaguma aho ngaho avuga inkuru n'ubu ngubu avuga ko ari we wabyitwayemo nabi, yaba yarahaye umusore amahirwe aricuza. Sa barakundanye ngo birangira banapfanye kuri ka gatanda nyine mwabonye bari baryamyeho ko kwa muganga. Nuko byagenze munsi w'ubukwe. Ku munsi w'ubukwe yaramagaye ba bantu babyina, uno mukobwa rero ababonye bwa mbere arishima, dore ku bukwe bwabo. Ku munsi w'ubukwe bwabo nuko byagenze. Shiriti nawe yari ahari, yarabutashye ngo ntago nataha ubukwe bw'umu ex wanjye. Uyu muntu muba mwarateretanye ukabona guhaye invitation ni ikibazo. Ubwo rero nuko byagenze, nuko karangiye. Imana bamera umugisha Risavimbi wanyu, murabizi ndabakunda cyane, reka twikomereze. Ubwo nawe ubutaha gusa mbibutse, uramutse ufite gahunda ushaka kwamamaza, uhamagara 078 93 47 301 tukagambana ushaka kwamamaza gusa. Sawa rero, ubwo nyine murabeho mutegereza ko ubutaha Imana bamera umugisha. खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशिया। दबे दबे पाँव से आए हौले हौले जिंदगी, होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुपके गाए, आधी आधी बांट ले आजा दिल की ये जमीन, थोड़ा सा तेरा सा होगा थोड़ा मेरा भी होगा अपना ये आशिया। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशिया। चार दीवारें फिर भी झरोखे खुले, बादलों के हो पर्दे, शाखें हरी पंखा झले, ना हो कोई तकरारे, हर मस्ती खा के चले, प्यार के सिक्कों से महीने का खर्चा चले। दबे दबे पाँव से आए हौले हौले जिंदगी, होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुपके गाए, आधी आधी बांट ले आजा दिल की ये जमीन, थोड़ा सा तेरा सा होगा थोड़ा मेरा भी होगा अपना ये आशिया। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशिया। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के।